Hari kimana yo ihagarara hagati yawe n'ikibazo igatumbirana n'ikibazo uko niko byagenze abisiraheli bageze yariko yariko yari ikomeye yariko ngo yari imenye dari hejuru kuri dari hari atuye abantu ibihumbi ariko imana yo kabya ngo ntiyakangwa no gukomera kwa yariko ihagacira ibyo yabwiye abisiraheli ndashimira imana idakangwa na yeriko ibitarakwisha cya gihe utarabatizwa cya gihe utazi injyo n'imoso ibitaragushoboye icyo gihe ntabwo uyu munsi Yesu mwamenyanye bikigushoboye vuga ngo ntabwo bizashobora tera haleluya na kibazo Yesu ati yibujijwe niyo njyewe nemerewe kunyuramo kubwibyo iyo abantu batanyuramo njyewe niyo ndanyu uyu Yesu twiringiye ntabwo anyura aho abantu banyura nicyo cyatumye Imana yabwiye kuro ngo kuro njyewe ntandukanye n'abantu abantu barakubwira ngo tukuri inyuma waba ufite ubukati ufite ubukwe kuri 18 17 ngo uzamamagare nkuri inyuma hari umuntu wa kinkoze ndi gutegura ubukwe nsigaje iminsi mike ndashimira abantu bose tugiye kubana muri uyu mwanya mwese Imana ibahe umugisha byarenze ubushuti ubu turi abavandimwe abantu bambonyeho bwa mbere nitwa Vestine Nyirapasika ndi umugore ufite umugabo n'abana bane ku izina ry'icubahiro nitwa Mama Baraka ndi umukristo mu itorero rya DPR hanyuma ndi umuturage utuye mu mujyi wa Kigali nazanye n'umushitsi mfite umukobwa wanjye twazanye reka haguruke abasuhuze ndavuze ngo ni umukobwa wanjye mbona abantu batangiye kurebana ngo ariko se ko ari muto yamubyara mperutse kumubera marene abantu twahoranye nabasekeje nababwiye ni ubu ni njyewe ufite taye igezweho ninjye uri kuryosha amafoto twazanye n'umushoferi reka tere haleluya mperuka hano ndi kuzana moto muri kuyobora umumotari ngo komeze imbere ngo kata ngo kata none uyu munsi baduhaye parikingi ndashimira imana ko ari imana ishoboye byose ni imana ireba n'ibitariho bikabaho ni imana ishoboye byose n'imana ishoboye byose nahoze ndabwira abantu twari turi kumwe ndababwira ni njyewe igihe cyose nicyo ahantu heza igihe cyose nagize umugisha nkaba ndi mu ndege dore ko n'ejo bundi nari mfite urugendo noneho naje nicaye muri VIP nari ndi kubwira abantu twari turi kumwe njyewe narunamye ntabwo nigeze nishima ahubwo narunamye tekereza ku mana tekereza kera hanjye tekereza bidashoboka tekereza ntabyo mbona ndavuga ni mana uzandinde icyatuma wicuza ndashimira imana rero ndabakunda maze iminsi mfite ubutumire bwanyu nafashe umwanya wo gusenga munyemerere turambure bibiliya gusa ndabakunda
umuyobozi wa gahunda yavuze ngo murankunda ariko ndabakunda ahantu narindi ndabwiye nti ndagiye ndagiye kandi ubwo naraye mu ntara ntago naraye mu rugo ariko ngeze mu rugo ndi kwiruka avugana imana nta mpamvu nimwe yatuma nica umurimo wawe narinaniwe urumva urugendo naruvuyemo ku wa mbere ejo kuwa kabiri njya mu ntara niyo naraye narinaniwe nari nakaryamye nkaruhuka ariko nabwiye shoferi nihute nta mpamvu nimwe yatuma nica murimo w'imana gutese ariho biva kagasura dufite ni Yesu ibi byishimo dufite ni Yesu batwibaza ariko barahebye ahirwa uwacaniwe n'imana yakokuwacaniwe n'imana iranamwenyegereza ntabwo muri kuririmba yewe niho biva niho biva mureke twizirike ku mana imana irahemba imana irahemba imana irahemba ni imana igutoragura ititaye aho igusanze twageze mu gakiza kawe twasanze ari ico kigondera ubuzima imana ikwemera itakubajije amashuri imana itakubaza ngo uri mwene nde itareba kubazigaba n'abagesera n'abega ya ni imana ishoboye iyi mana irashoboye iyo dutanze ubuhamya usanga abantu bavuga ngo ariko nabo barakabye waba utavuze ineza y'imana ukavuga iki nahoze ndi kubwira abantu umupasiteri aherutse kumpanura arambwira ngo nguri kuvuga ngo imana ngo ngigwaye imodoka ngo izanye n'indi nahoze ndabwira abantu n'ubu mvuye muri mitasiyo nari mwene nde niza ngahe byavuye kuki kugushaka kw'imana yonyine nzayivuga aho bayivuga nabi nzayivuga neza ntizabura abakozi mpari nzahagarara mu cyuho te dotrifimaze niba hari ikintu kiryohera imana ni ukuyivuga neza bahoze baturirimbira ngo daniyeli intare zaraje mu rwobo nazo ziricara zirasenga mu rwobo nazo zirasenga byatewe n'iki biravuga ngo nuko marayika w'umwami imana araza mu rwobo marayika w'umwami imana ni Yesu yarazanywe n'iki uwitwa daniyeli yamuvuze neza mu bibazo niba hari ikintu kiryohera imana ni umuntu uyivuga neza mu bibazo iyo uyivuze neza mu bibazo irururuka ikazi kubaka igikuta hagati yawe n'ikibazo aba bantu ko batanyumvise ndabagira nte iraza ikubaka igikuta hagati yawe n'ikibazo abantu bagatekereza ngo ikibazo kirakwica naho ikibazo caje gukabakaba kigakora mu mugongo w'imana niyo mpamvu utari waba uko abanzi bashaka bagutega imitego bakaja kuzana amarozi bakagusebya bagatungurwa no kugusanga aho batari biteze kuzabuhagaze haguruka utera haleluya pande zose urahari mana pande zose urahari mana we ihutisha ingoma yewe ubana n'abatuye i Kigali ukabana n'abantu bari mu ntara we mpande zose urahari mana
mana zose urari mana we urya ubana nababyaye abana benshi ukabana n'umuntu utari wabyara ayi mana zose urari mana we mana zose urari mana amashi mana we mana zose urari mana we mana zose urari mana we mana zose urari mana we urekeraho ni mana ibana n'umuntu wabyaye abana benshi ariko kandi ikabana n'umuntu utari wabyara ni mana ibana n'abantu batuye Kigali ikabana n'abantu batuye mu Mutara ni imana ibana n'abarara muri etage ni imana ariko ikabana n'abagikodesheje ni imana ni imana ibana n'abazungu ikabana n'abazungu zayo ni imana ni imana ibana n'abafite amamodoka ikabana n'abantu bagisaba rifuti ni imana Imana nuwavutse muri benshi ikabana nuwavutse muri bake ni imana yikomera mashi satani kukwara umwanzi antesi bibazo byinshi ubukindi no kwigunga ubukene ndetse n'indwara kupfusha no kwiganyira abazi baguruse kurwanya ayi ariko ijambo ryawe rikankomeza umutima mwami wanje Yesu uri gabinkingira ariko ijambo ryawe rikankomeza umutima we mwami wanje Yesu uri gabinkingira Amen. Dio. Hari kwijambo ryawe. Ikankomeza umutima. Mwami wanje Yesu uri gabinkingira we. Hari kwijambo ryawe. Ikankomeza umutima. Mwami wanje Yesu uri gabinkingira umuntu uri kumva afashijwe atere haleluya haleluya amen ndabakunda n'umutima wanjye wose iyo mbonye ubutumire bwanyu amen ndabakunda mbivugiye ahera ndabakunda kadusome ijambo ry'Imana ndikumva mfashijwe Nimo mbona hano hari abamarayika bafite amajeto bari guhereza umuntu wese turi kumwe mu iteranire Imana irambiye ngo aya majeto navuguruza umugambi wose wa Satani Yes agashigikira iki Imana igambiriye kuri wowe dusome ubutumwa bwiza bw'umwami wacu Yesu uko bwanditswe na Mariko turasoma ibice bitanu narimba kumbuye cyane ibice bitanu umurongo wa 14 turasoma n'uwa 15 turamanuka hepfo tugeze ku murongo wa 20 haravuze ngo ubutumwa bwiza bw'umwami wacu Yesu uko bwanditswe na Mariko ibice 5 umurongo wa 14 titre y'amagambo iravuze ngo Yesu yirukana abadayimoni benshi mu bantu abungeri bazo barahunga babibwira abo mu midugudu n'abo mu ngo baraza kureba uko bibaye 15
bagezaho Yesu ari basanga wari utewe n'ingabo z'abadayimoni yicaye yambaye afite ubwenge nk'abandi baratinya. Ababonye ibyabaye kuri uwo muntu n'ingurube babitekerereza abandi bahera ko baramwinginga ngo ave mu gihugu cyabo. Akikira mu bwato wa muntu wari utewe n'abadayimoni aramwinginga ngo bajyane, ariko ndiyamukundira, ahubwo aramubwira ati witahire ujye mu banyu ubabwire iby'Imana igukoreye byose nuko ikubabariye. 20 aragenda atangira kwamamaza ikadekopoli. Ego ibyo Yesu yamukoreye byose abantu bose barumirwa. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Tugiye kuganira ku ijambo rivuze ngo ineza ya Yesu si ya none gusa, ahubwo irasanzwe. Ineza ya Yesu si ya none gusa, ahubwo irasanzwe. Yesu ni umugabo mwiza, niwe wenyine wemeye kwishyiraho indushi. Tumenyereye ko abantu bakunda ufite, ariko Yesu niwe wenyine wemeye kwishyiraho indushi. Abo bataye, abo bavuze ko bidashoboka, abo bavuze ko bari inyuma y'umurongo, niwe wavuze ngo rata yemwe abarushe, abanzwe n'imiryango, abajugunywe nabo bari bazi ko bazabafata. Haravuga ngo mwese, ntiyavuga 20, ntiyavuga 40, avuga ngo mwese. Ntiyavuga abo mu Rwanda gusa, ahubwo amenya ko no muri Amerika burya habaye indushi. Uzi ko naho zibayo? Aba bantu ndabagira nte, naho zibayo? Ni ukuri kw'Imana twagiye Dubai, batangiye kwanga ngo turazanye ibya Dubai kandi. Hose nkanje nari kugerayo ngejejweyo nandi. Ha! Tuje turabwizanya ukuri. Ewo we! Ayaya! Mbese wageze ngo biba byoroshe. Itabyemeye ntiwagenda. Noneho tugeze Dubai, umubyeyi twari twajyanye aravuza tumva rero namwe muje gushopinga nk'abandi kugira ngo nimugera mu rugo abatware bamenye ko mwuri iyi ndege n'abana kandi babimenye. Igihe turi gushopinga, noneho ngiye kubona mbona abakarani ba Dubai n'abazungu. Abo turi kumwe mba ndababwiye nti nuzi ko n'abazungu harimo abakarani we. Nkabona niyo bari gusunika utugare twacu. Burya rero no muri Canada indushi ziriyo, no mu Bufaransa n'ahandi hose. Izo zose Yesu yaravuze ngo yemwe abarushe n'abaremerewe. Abakubitamo amabaza ariko baremerewe, abakubitamo congo ariko baremerewe, avuga ngo mwese muze munsange ndabaruhura. Umva mutana niwe mwamukomera amashi. Uzi ko ari we wenyine wemeye kwishyiraho indushi we. Ubundi iyo ubaye imfubyi abantu baravuga batumva amarira y'imfubyi ntawayakira, akakwishyurira ukwezi kumwe, ukwezi kwa kabiri atumva rero na Sebiduki nawe yatsinze, na Nyiramajeri nawe araje muri Amerika, ihangane ubwo urashaka undi muntu ugufasha. Ariko Yesu we yaravuze ngo ni njyewe se w'imfubyi. Izavukiye mu kiraro, izavukiye kwa nyiri nkwaya, yeyeye, aho uvuka ntihakuraho umuruho, umuruho ukurwaho na Yesu. Amashuri ntiyakuraho umuruho.
ntabwo umugabo mwiza yakuraho umuruho umuruho ukurwaho n'umwami waba iyo ubaye umupfakazi abantu bose baravuga ati nta wamushobora abagore b'inshuti bagatangira batumva rero muzi ko umugabo we twamushinguye ngo nimukomeza gukundana nawe arahita baka abagabo banyu bagahita bagucikaho ariko Yesu we yaravuze ngo rata ndi umurengezi ya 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 haleluya ndi umurengezi w'abapfakazi mumukomera amashi niwe wenyine ugusanga mu bibazo akikorera ibibazo akaguha igisubizo ntiyagusanga utyo ngo agusiga utyo anyuranya amaboko haleluya birimo n'ibitangaza Yesu yakoze ni byinshi tuzabivuga dukomeze kubivuga ariko mureke mvugemo igitangaza kimwe yakoze yakoze byinshi muri byinshi reka tuvugemo kimwe aha ni mu gihugu cy'abamagadarene hari harimo umuntu urwaye ahantu hose uzasoma muri bibiliya ugasanga haranditse ngo umuntu batavuze ngo umugabo cyangwa se umugore abahanga bavuga ko umuntu aba ari igitsina gabo aba ari umugabo ko twebwe abagore ntabwo twabarwaga uretse Yesu watugiriye neza uzasoma mve ngo Yesu yagaburiye abantu ngo ibihumbi bitanu ngo abana n'abagore ubwo twebwe twari ibiki ariko Yesu we none ba nyirapasika bari gufata mikorofone bakabwiriza munda kandi irimbe nahuye na mesiya kandi guhura na mesiya si bisanzwe uwahuye nawe ahinduka mushya andi mwari muzi narahindutse ubundi mushya imundeke ndirimbe nahuye na mesiya kandi guhura na mesiya si bisanzwe uwahuye nawe ahinduka mushya andi mwari muzi narahindutse ubundi mushya we imundeke ndirimbe nahuye na mesiya kandi guhura n'uwo mesiya si bisanzwe uwahuye nawe ahinduka mushya andi mwari muzi narahindutse ubundi mushya murekeraho kuko amasaha aragiye ariko gutinda mu bitaro tuzatinda mu rusengero hoshe noneho rero abahanga bavuga ko uyu muntu ashobora kuba yari umugabo uyu muntu yari yararwaye uburwayi bukomeye ngo yararaga avuze induru amanywa nijoro hanyuma ngo bagerageza kumuboha ingoyi yose bamubohesheje akayica agera ku rwego atora amabuye akazajya yikeba birangira avuye mu bantu ajya kuba mu irimbi ngo akajya yibera mu mva uyu muntu wabaga mu mva yari akigira abashangazi hari ba tantine bari bakimusura ubu bamuyomba koko bagusurira usororo yeyeyeye n'iterana ry'amabuye ngo bituma kubera amahane yagiraga ari mu iryo rimbi bituma bavuga ngo kugira ngo atazagira ibyo yangiza cyangwa akagira uwo yangiza baravuga ngo uwafata icyapa kibuzanye iyi nzira tukavuga ko hari ikibazo hatazagira uyu muntu yangiza bafata icyapa nubwo nize make ariko iki cyapa gishobora kuba cyari cyanditseho ngo danje damor uzi ko biri kuza we uhegereye ariko mana we hadi telosi odana hizo igeni twitima ayo zopi vayini
Filiaus, contempt, a don't pay five genas. Mubigaragara, Mufituru singer or guiz. Aricombo, your rundi rotarur. Ushobora kuvuga ngo uru rusengero ko ari rwiza cyane ariko njyewe mbonye urundi rutarura kandi mbonye amaboko aruteruye afite imbaraga numva ijwi ry'Imana rimbwiye ngo mbwirire abantu muri kumwe mwiteraniro ngo nje kuba ku murimo wanjye ku buryo buri wese azamenya ko ndi Imana iyo isapotinga umurimo wanjye titaye ku mubare mwinshi cyangwa se ku mubare muke mbonye harimo abamarayika bagenda baha abantu imitsima bakabaha na divayi numva ijwi ry'Imana rimbwiye ngo Imana irinze abantu kugwa ubusa bora abantu bahinduranya nihangane guhinduranya amadini nk'aho umuntu ari guhinduranya umwambaro Imana itanze imbaraga zituma abantu bari mbese barindirira icyo Imana yababwiye ariko baraho Imana yabategetse kuba ko nabonaga hari ibisubizo bije bigasanga ba nyirabyo baragiye kongera bikisubirirayo ariko abaharindiriye mbonye urusengero rwiza cyane uru rusengero ndarubo ruri hamwe n'amashuri ya mani zabateze inamwe mwubake n'ibitaro ibi mbihanuye mpagaze hano umuntu wese twabanye muri aya materaniro ahuye n'ikimenyetso cyibyiza ahuye n'ikimenyetso cyibyiza uyu mugoroba uzirikane uyu mugoroba uzirikane bonyara amadosiye yaheza ahantu imashini zamuye bonye hari imyambaro yasaziye ku bantu marayika ribakuyemo hari igihe umuntu asazirwaho n'imyambaro abantu bakabona hinduranya ariko yarasaziweho n'imyambaro mana ikuyeho imyambaro mibi yambitse abantu bayo imyambaro myiza Imana irambwiye ngo abanyamahanga bagiye kuzajya baza kubaririza muntu yurira indege zababwire ngo njye narafashijwe ndi online bitumye nzambatirijwe hano gufungura insengero mu bindi bihugu byo ndiko ni nzira ihari kandi ndiko na hari byatangiye Imana ishigikiye muraho ntabwo bwari bwira ngo dutahe none rero muracyari hano ariko mwari munkumbuye ndi kubibona ndi kubibona rwose none rero ikicapa bashize bituma nta muntu wongera kunyura muri yanzira n'abana baba bari gukina imipira babona caca babate handitse ngo danger damo akana katazi igifaransa n'icyongereza kati bivuze ngo iki kandi kati nge ndabisobanukiwe haranditse ngo uhegereye arapfa kana kati reka singiye gupfara bituma n'abana bacika muri iyo nzira yagira umuntu n'umwe uyinyuramo ariko Yesu yicaranye n'abigishwa arabwira ngo tuje mu gihugu cy'abamagadareni ariko mana we abigishwa bati rero tugende ariko hari inzira itanyurwamo n'aba Yesu ati muvuze ngo iki bati turi kukwibutsa ko hari inzira ibujijwe Yesu ati ibujijwe niyo njyewe nemerewe kunyuramo kubw'ibyo iyo abantu batanyuramo njyewe niyo ndanyu uyu Yesu twiringiye ntabwo anyuraho abantu banyura
nico cyatumye Imana yabwiye kuro ngo kuro ngewe ntandukanye n'abantu abantu barakubwira ngo tukuri inyuma waba ufite ubukwe ati ufite ubukwe kuri 18 17 ngo uzamamagare nkuri inyuma hari umuntu wa kinkoze ndi gutegura ubukwe nsigaje iminsi mike nagiye gusengera ahantu hitwa ku kabari hari ubuvumo bwitwa Dubai ni hariya kuri nkamera neza noneho turi muri ubwo buvumo urumva nari ndi kwitegura gukora ubukwe ntera amakorasi ndabwiriza yewe ndasarara ndabwana aba bantu rwose twabanye bagiranye ibihe byiza bagize ibihe byiza nuko ngiye kubona bona umupapa arambwiye ati mada ubwo yarazi ngo ndi umudamu nti oya ndi umukobwa aturi umukobwa nti korari niteze ibitambaro nakenyeye ibitenge nyine ndi mu butaha aturi umukobwa nti ariko ndi kwitegura kubivamo mfite ubukwe ejo bundi atufite ubukwe nti ati nshingi ukuntu wasaraye ndi aha nshingi ukuntu watubwirije neza nti aha fantasy zakora mu bukwe zose ninje navuze indimi nka 50 nti utereze kere pite kire amina naho no muntu tuvuganye ntabwo ari imana tuvuganye abavuganye nabantu mwihangane dutegereze ibyavuzwe ni imana mirimo yawe mana yose ira ebushe haleluya ibyo ukora byose mana yose ira ebushe imirimo yawe mana yose irahebuje ibyo ukora byose mana yose birahebuje ico kidutera ico kidutera mana guhora tukuririmba tuvuga ibitangaza imirimo wakoze iyo nibutse iyo nibutse imirimo wakoreye ubwoko bwawe nimera kuvusha Imana ku mirimo wakoze naho mvuganye n'umuntu naringize ngo mbwire abavuganye n'abantu ngo mukureho ahubwo dutegereze ibyavuzwe n'Imana haleluya data ubwo ngo ntahanye fanta naho ni umuntu wambwiye ubukwe busigaje iminsi ibiri badamuhamagaye ni muraho neza ati muraho narisobanuye ndi ni wa mukobwa wawe ndi wari witiranyije ukamwita umugore narisobanuye we ati hanyuma se dufitanye ihe gahunda nti nyine uribuka ko wavuze ngo fanta ni wewe uzazi gura ati ico gihe nabyemeye ndi mu mwuka ubu mpamagaye ndi mu mubiri ariko ibwira kuro ngo kuro njyewe ntandukanye n'abantu njyewe nzakujya imbere ahataringaniye nzakenyuruza abami kugira ngo kenya ibihindi zo by'ibyuma nzabicamo iyo kandi kuro amarembo yawe nishake riba ryo gucuruza dodo amarembo yawe amarembo yawe ntabwazo ukomere imana amashini bamutananiwe haleluya impamvu imana ikugenda imbere ni ukugira ngo iriture imisozi ibije bigushaka bikubitane n'imana naho abantu rero impamvu batujya inyuma iyo uhuye n'ibibazo ahita asubira inyuma wasubiza amaso inyuma ugasanga yirutse kera ariko imana yo ihagarara hagati yawe n'ikibazo igatumbirana n'ikibazo uko niko byagenze abisiraheli bageze i yeriko yeriko yari ikomeye yeriko ngo yari imenye dari hejuru kuri dari hari atuye abantu ibihumbi ariko imana yo kabya ngo ntiyakangwa no gukomera kwa yeriko ihagaciro ibyo yabwiye abisiraheli
Amen. Ndashimira Imana idakangwa na Yeriko. Amen. Muraho. Yesu abwira abigishwa ati iyo nzira niyo nshaka. Abigishwa bati haranditse ngo danje damo. Uhegerewa. Yesu ati ni njye utegeka urupfu. Bati Yesu harimo umuntu utera amahane. Yesu ati ubundi se utari wahura nanje yabuzwa n'iki gutera amahane. Mubyanzanye ni ugukiza abantu amahane. Kabavungira, gakuraho karande, kabahereza umugisha. Aramubwira bati Yesu iyo nzira irabujijwe. Hari n'icapa Yesu atagaciro mfite karemereye kuruta icapa. Ndashimira Yesu ufite agaciro karemereye kuruta ibyapa. Abanyumvise haleluya. Tegoshe deda. Imbaraga za Yesu zirenze ibyapa. Haleluya, haleluya. Icapa gitagaciro ariko imbaraga za Yesu. Baramubwiye bati Yesu umuntu urimo aterana amabuye. Yesu ati yateranye amabuye tutarahura. Yateranye amabuye tutarahura. Amen. Baramubwiye bati Yesu nta muntu uhanyura. Yesu ati nababwiye ko njyewe ntanyura aho abantu banyura. Aho bashangazi banyuze siho Yesu azanyura. No, ubwo nawe yaba ari ishangazi reka reka. Aho banyuze ntabwo ari hazanyura. Ahubwo aho batashobora kunyura ni hanyura. Hanyuma Yesu ngo anyura kuri iryo rimbi wa muntu wari utewe n'ingabo z'abadayimoni. Aho guhagurukana amabuye, aho guhaguruka ari gusakuza, ngo arahaguruka araza yikubita imbere ya Yesu ngo aravuga ngo duhuriye he Yesu umwana w'Imana isumba byose. Kurahije Imana tunyica urupfu rubi n'agashinyaguro. Kuko Yesu ngo yari akangaye dayimoni zimurimo. Zirangije ziridekarara. Nge guhanura ubuhanuzi bukomeye. Ibiguhiga byidekarare. Iyo byidekaraye, buretse gucuranga. Iyo byidekaraye ni ikimenyetso cy'uko byamaze gucika intege. Ubwo se muranyumvise? Iyo byidekaraye ni ikimenyetso cy'uko byamaze gucika intege. Ngo abadayimoni bari muri we baramubwira ngo turi ingabo kandi turi benshi. Kandi koko ngo bari benshi. Abahanga bavuga ko aba badayimoni bari 600,000. Yesu udakangwa n'ubwinshi bw'ibiturwanya ngo arabakangara. Baramubwira ati watwemerera ntutwica urupfu rubi, ahubwo ukatwohereza mwaziriya ngurube. Munyemerere mpanure. Ikiru cyose bacya Yesu kugira ngo akubone yagitanga. Aba bantu ko batanyumvise ndabagira nte. Uzi ko agaciro yaduhaye karuta k'ibindi biremwa. Buranyira pasika nduti ngurube. Nduti inka twavukiye rimwe bamaze kuyirya. Kubunshaka na jara kimirongo nkagura gakoko. Isake ntiyaje kundega kubera iki? Ndusha agaciro inkoko. Niyo mpamvu Yohana yanditse avuga ngo bakundwa twe turi abana bima. Umwana bafite umunane, umwana afite umugabane, umwana ajya aho ashaka, umwana arihirwa mini riva. Muraho neza. Abadayimoni babwira Yesu bati tubabarire. Utwohereze mwaziriya ngurube. Yesu ati ubundi agaciro se k'uyu muntu kararuta k'ingurube. Yakoze balance afata ubuzima bw'uyu muntu afashe n'ingurube. Asanga ingurube ntabwo ziremereye, haremereye umuntu uzamukorera. Haleluya! Izo ngurube ngo zari 200,000. Ntiyakangwa n'ingurube 200 bingahe? Ahubwo agaciro aha agaciro umuntu umwe. Uwo muri kumwe mumbwire ngo nanjye nzagaharanira. Icyo Yesu yakugize cyo kigutere kumukorera ntawe uguhasa. Ntawe ukubwiye ngo kabyarawe, ntawe ukunyeganyeje. Icyo yakoreye agaciro yaguhaye kagutere.
utere kumukorera usirimbe ntawe uguhase uze mu masengesho ntawe uguhase ah ucuranga udakeneye ibihembo ku mwana w'umuntu ubuge ngo ico Yesu yangize cyo kinyemera kumukorera ntawe mpase muri hano ngo mukomere imana amashi baba daimoni biroha mu ngurube ingurube zari ibihumbi bibiri abadaimoni bari ibihumbi bitandatu siko nababwiye buriya buri ngurube yakiriye abadaimoni batatu siko nanje nzi imibare we buri ngurube yakiriye abadaimoni batatu noneho ingurube kwiyakira birazinanira birangira ziroshe mu nyanja abongere bati yo data we uyu ni muntu ki ukoze ibi bintu arebanye n'abadayimoni bagira isoni kugeza ubwo biroshe mu ngurube kugeza ubwo ingurube ziroshe mu nyanja mureke mbabwire umuntu wari mw'abadayimoni ibihumbi bitandatu Yesu yasanze bataramwica uziko abantu batanyumvise di ariko ingurube kwakira abadayimoni batatu byarazinaniye reba hano ibitarakwishe Yesu mutaramenyana ibitarakwishe cha gihe utarabatizwa cha gihe utazi injyo ni moso ibitaragushoboye ico gihe ntabwo uyu munsi Yesu mwamenyanye bikigushoboye vuga ngo ntabwo bizashobora tera haleluya nakibazo umuntu abadayimoni ibihumbi bitandatu nubwo bamuraje habi nubwo batumye yikeba nubwo batumye acika mu bantu ariko Yesu yasanze atarapfa ndafashijwe nubwo yaraye habi nubwo abaswa n'abahanga bamwigiyeho nubwo bashizeho ibyapa ariko Yesu yamutabaye haleluya yamutabaye atarapfa ubundi mureke mbabwire uko mu isi hari inzego buri rwego rufite icyo rushinzwe no mu ijuru hari inzego z'abamarayika buriya mu bamarayika Yesu we hari urwego rwa mbere rw'abamarayika murebe hano mbabwire noneho murangura ibombo ryo kugati urwego rwa mbere ni urw'abamarayika bitwa ba Rafayeli Barafayeli bashinzwe kuturinda kwa kundi ubusinziriye Rafayeli we ntago aba asinziriye niyo mpamvu marijo zitaje mu izuru aba bantu uko batanyumvise ndabagira nte nubwo ngo iyo wowe usinziriye Rafayeli aba ari maso kwa kundi igikoko kigendagenda mu nzu Rafayeli aba ahagaze uruhande rwawe akakibwira ngo uyu ni umwana w'ima imbeba zikarya umuceri ariko ntizikuremo ijisho ryawe kubera iki umuceri bawugura mu isoko ariko Yesu wowe yakwisa uw'igiciro haguruka umuterere haleluya ashinzwe kukurinda niyo mpamvu urota ariko ntuhananduke ngo wikubite hasi upfe arakurinda uvuga ngo uzi ko hari ibyo we ariko mana titwisone dayi hari urundi rwego rwa kabiri rwitwa ba Mikayeli ba Mikayeli icyo bashinzwe baraturwa inama zigaterana ngo wicwe baje kwanzura ngo bate
tuzaza tuvamo ntabwo ari ntuzo zabavamo ahubwo marayika Mikael Mikael we ngo hari n'igihaza n'ubuhiri ikumva mfashijwe Mikael ngo hari igihazana n'ubuhiri akabanga ha kugira ngo Beatrice apfe abarozi jana barapfa hawa tawa kugira ngo Vestin apfe harapfe biyo kigihumbi kuko ibiyo kandi bizajya mu Bujya wewe ntambara gufite zakurwanirira bantu uzababa barakwishe ibiguzi bafashe bari kukurangiza ahubwo hari marayika vuga ngo amen nubona ko nibagiwe Yesu zanyibuse zabzuya zawe wabize kubwanje ndirimbye nk'abakecuru ubona ko nibagiwe Yesu zanyibuse zabzuya zawe wabize kubwanje ari mu biti nijoro ugibya byanjye aragushe caguye haleluya we ubona ko nibagiwe Yesu zanyibuze ananiwe cangwa ayi murekera bo oya ayo mazi yanzanire rwose imana yarabimbwiye twebwe aho tuvuka twabonaga imodoka tukayiruka inyuma kwagacupa gacupa gacupa bakatujugunyira gacupa karimwe amacandwe ariko bari kuyanzanira amusanyibuse tabyuya ayi baba we kubwanje kubwanje tubona ko nibagiwe Yesu zanyibuse tabyuya we wabi ayi kubwanje kubwanje murekeraho hari urundi rwego rwa gatatu rwitwa bagaburiye abo bashinzwe kutuzanira ubutumwa akakubwira ngo uyu munsi urashonje ariko ejo uzarya ubona ko nibagiwe Yesu zanyibuze ayi ayi kubanye murekeraho amen amen komana we amen uyu mupapa uyu wowe ngiyewe mbonye imbere yawe komana rikomana mbonye warufite ikarito ari ku ikarito yaratobotse utazi ko yatobotse ibyo wahahiyemo nabonaga bigenda bigwa buhoro buhoro ariko mbona haje marayika ababazwa nabyo aravuga ngo icyambere ibi bintu yabivunikiye icyakabiri ntabwo azi ko biri kumeneka icyagatatu arabikunze mbona azanye ikarito y'icuma ayizana iremereye kuruta iyo wari ufite arakubwira ngo kandi iri mu iby'igiciro biruta ibyatakaye mbere iri yerekwa rirakomeye numva ijwi ry'Imana rimbwiye ngo niyiguteye inkunga kuruta uko iminsi yashatse kugusubiza maze rero abayobozi nabo ntabwo bampaye amasaha cokora ndi kubareba nkabona bari gufashwa umuyobozi wa gahunda ndamukunda nzanamusura ubona
Yesu nanyibutse Kanduya Ayi baba we Kuganye Kuganye Gabriel Hela at the corner face Ni uza kakubwira ngo nubwo utari wabya ari courage ubyare Abungeri babonye ibibaye barabwo ati dushingiye ku makuru y'uyu muntu nta cizere cy'ubuzima twari tumufiteho twari tuzi ko umuntu azapfa agashingurwa muri imvabamo ibi biradutangaje nta wabiceceka tuje kubibwira abo mu mudugudu igitangaza Yesu akoze kivugira wowe utagitangiye amakuru muranyumvise kanongere ngo hanurire ikigeragezo cyose utagizemo uruhare kirangira ukirinyanga mugayo kanongere mpanure ikigeragezo cyose Yesu afite mu inyungu ari aragisupportinga bivuze neza aragisupport Dusani muse yabyu ya dose wamize ubanye ubanye noneho amen abungera ibingurube baravuga bati twari tumenyereye umuntu uratanga paracetamol ntabwo twari twakabonye umuntu urebana n'abadayimoni bagahunga kugeza ubwo tugize igihombo baravuga bati ntabwo twabiceceka baragenda baja mu mudugudu basanga abantu bari kunywa inzoga bati murekeraho murekeraho dufite amakuru agurishwa abari kunywa inzoga bati amakuru yaryo hakuru tugwagwa nayahe abungeri bati ntabwo muzi byabaye hari umugabo dusize ahahijya ari guhura n'umunyamuruho akamuvunjira akamubera umugisha bate subwo waduha mwaduha urugero ati ntabwo urugero ruri kure wa muntu wikebeshaga amabuye muramuzi kandi bati wawe ndi sobaga mumva abungeri bati ni uwo nyine mwese byagenze gute abungeri bati dusanze dusize yicaranye n'umugabo witwa Yesu kandi bati ntagiterana amabuye abungeri bati guterana amabuye noneho yambaye na costume abari kunywa inzoga bati muvuze ngo iki abandi bati dusize yambaye congo ragadi timba abari kunywa inzoga bati reka tubanze tuje kureba uwo mugabo uwuri gukangara abadayimoni yashobora kudukiza irari ry'inzoga bagatereka inzoga bati twumvisha urusha agaciro inzoga noneho abungeri bakagenda mutubyiniro bate mube muretse guceza bandi bati none ko muzi kuryoshe abungeri bati dusize hano hirya umugabo utanga uburyohe butarubwa ijoro rimwe ahubwo ahubwo abavuye mu kabyiniro bati we niwe ho wateranaga amabuye ndati ninje none kwateranaga amabuye ndati nuko nari ntari nagahora n'uyu mugabo hasi amabuye wateranaga ndati uyu mugabo yayafasha arayabika iyi myenda si wayikuye ndati iyo uhuye n'uyu mugabo ibyacu afite aho yabibitse mureke mwumve ibyawe Yesu afite aho yabibitse mukomera amashini butanani baramubwira ati si ufite ubwenge ati ndabufite rwose n'icyongereza ubu nashobora kukivuga ati I love you bati ko duheruka atarageze mu ishuri ra undi ati uyu mugabo turi kumwe niwe utanga ubwenge ujya mu ishuri wigisha ubumenyi ubwenge butangwa n'uyu ndi kubabwira mu mukomera amashi mu muvugiriza impundu haguruka utera akaruru haguruka utera akaruru murekera ho more amasaharagiye bati kandi imani gukijije umugongo imani gukijije umugongo amagufa yawe y'umugongo yarari guhusanya imani irongeye irayate
yewe mureke dusoze bavuga ati niko se burya se nawe warushobye kwitonda gukira undatuyuhuye n'uyu mugabo amahana arashira muri bimenye bigaragaza ko wahuye na Yesu nuko babona warahindutse munde kandirimbe nahuye na Mesia ura no Mesia si bisanzwe uwahuye nawe ahinduka musha kandi mwari muzi narahindutse undi musha hari ibitero byari bije kukubuza amahirwe kuko mbonye uri kuzamuka escalier bikagukurura ariko ukuririmbye indirimbo ngiye kubona mbona haje amaboko amen abanje gukubita yayanye amen amen mbona agushizemo ibintu bimeze nk'arasoro wasamutse escalier wiruka ngiye kubona mbona uri kukibuga cy'indege amen ugiye gutumirwa amen amen kandi imana irambiye ngo umugisha wawe ntabwo ari uw'umwaka umwe si imyaka ibiri uzawusaza amen amen urekeraho haje umucuranzi ntarimenyereye ariko ari kuncurangira neza rwose noneho abatari bazi ko uyu muntu azakira ngo batungurwa no kubona nawe yambaye costume muri bimwe bitera abanzi bacu nuko tubona uko batari batwiteze kwa ati ndamuzi ni mwene runaka iwabo nta muntu ukomeye wigeze aturukayo twiringiye umugabo ukomeye batungurwa no kumubona kize babwira Yesu bati tuvire mu gihugu wa muntu araza atari ka abantu bazi guhangara umugabo ntoraguye atitaye ahansanze umugabo utambajije ibyahababyeyi bakoze untoraguye atambajije amashuri baramwirukanye kweri avuga ati nje nshingiye ibyo ankoreye ntabwo naba nk'abandi twebwe dufite ibintu byatuma tutagushwa n'ubusa nubwo bantu uza babifata nk'ibisanzwe twebwe tuzi ko bidasanzwe mu buzima hari byiza tubona tukabifata nk'ibisanzwe ola sitagoreva byari bikwiye nka kubaho imana burya hari imana isumba byose ibikora te ingabo ashimwe amaso yacu yabonye byinshi amatwi yacu yumvise byinshi intambwe zacu yazaguriye kumukorera tera aseta kolefote dayi kora n'imbabazi agira nibyo bituma ole shayido kemasi ni kukumva mwami wacu twifuza uwiteka ashimwe aravuga ngo nshingiye ko ntawe ari kungirira imbabazi nshingiye ko ntawe ari ukinsura uravuga imana neza nshingiye ko nanjye ntari niyizi Yobu yaranditse ngo iyo niyibutse ngira ubwoba aravuga ngo nshingiye ukuntu ntoraguye ukaba warandinze mbonye ibibaye ku ngurube njye wandinze ntarakumenya ubu maze kukumenya ntabwo wansiga wabwira Yesu ngo aba bari kukwirukana n'abatazi n'abatazi kutungira umuntu mu mujyi wa Kigali abantu baramuhaye iminsi n'abatazi ko uzamura izina ry'umuntu irya se ritararenze umudugudu avuga ati njyewe turajyana icyo nkundira Yesu aramubwira ngo hoya haje abari mu kabyiniro k'i Kigali
ariko nabatuye nyamasheke bakwiye kumenya ko ndi umwami ngutwaye banyogosenge bakwatuyeho ibintu bibi ntabwo bamenya ko wakize genda ubwira abantu ibyo nagukoreye ko nakize ko wakize Yesu ashimwe ndashimira Yesu udusubiza agaciro ibyo kutwambura agaciro bigihari onama hombeka amaso yawe kora urugendo shuri rw'ubuzima burya nawe wari kuba nka ntuza iyikora ku bwonko gato nawe wari gutoragura amashashi hari ibimenyetso wabonaga kugiye guseba Imana ihagarara hagati yawe n'igisebo. Aho waruri ahimisi yagushize nta wari kuhagukura ari kugira amahirwe ugira amahirwe Yesu atesha agaciro imivumo bakuvumye aravuga ngo nawe uri mubo ndabizi ko buri wese amaze kwitekerezaho ngaho murebe hano murebe hano tugiye kubwira Yesu ngo Yesu dufite impamvu zatuma tugukorera ntawe duhasa burya ineza yawe ntabwo ari ya none gusa irasanzwe iyo hataba ineza yawe mama yari gupfa ntwite iyo hataba ineza yawe yampanuka y'imodoka nanjye hanjye haba hari ibagiranye iyo hataba ineza yawe ineza yawe ntagomba ndi umuvuga butumuzwi iyo hataba ineza yawe unyemerere duhaguruke duhaguruke tubwire Yesu ngo ntuzabura abakozi duhari ntabwo dukeneye abaduhendahenda ahubwo ibyo wadukora yabidusunikira mu kukubaha waduca intege dusanze ko wowe watugiriye neza utitaye ku mivumo batuvumye tuzabura abagabo baguhamya tuzabura abagore bakuvugiriza impundu tuzabura urubyiruko ruguhesha icyubahiro ukeneye abasha mu tubyiniro bakavuga ineza ya Yesu dushingiye ku neza ye ntabwo tuzatuma asuzugurwa duhari Yesu ntagasuzugurwe duhari foswe ya Yesu ntagasuzugurwe duhari tuzahagarara mu cuho ntabwo azabura abakozi nyirapasika sinzatume Yesu asuzugurwa abandi bavuze ibinyoma nje nzahagarara ku kuri abandi bakora ibiguzi nje nzakorera uwamamagaye ni we wenyine uhemba kuri n'ukuri hala betoske sofer tugiye gusenga Imana ariko naringize icyifuzo ushobora kuba wagize umugisha wo kuza mu iri teraniro utarakira Yesu nk'umwami n'umukiza ushobora kuba waramwakiriye ariko iminsi gusubiza inyuma ushobora kuba rwose warabatijwe mu mazi menshi ariko iminsi gusubiza inyuma Yesu ateze amaboko atitaye ku byo wakoze aravuze ngo aho muhuriye amateka arashaka kuyahindura umuntu utarabatizwa cyangwa wari warabatijwe agasubira inyuma azamura ikiganza amufashe gusenga umuntu utarabatizwa cyangwa ari warabatijwe agasubira inyuma akavuga ngo Yesu ndakwakiriye ni wowe ufite ubuzima bwanjye bwa none n'ubw'ejo hazaza mukomere Imana amashini kubabona inyuma mutera intambwe muze hano tera intambwe ntugire isoni tera intambwe muri imbyarambye ngo nta soni mfite uretse iz'ibyaha byanjye Yesu agutabaye utaragwa mu kabyiniro agutabaye utaricwa n'inzoga agutabaye utarafungirwa urumogi agutabaye agutabaye utarafungirwa viore wino wakira imbabazi wino wakira imbabazi tesha igotrifia kemat ezino nasido tefa kelar burya wari gupfa burya byari kurangira burya byari kurangira wino wakira imbabazi
wirara urota guzwa izo nzozi izo zikujyana mu rupfu ngwino tugusengera uzisezerere ubwire Yesu nguhereye ubu nanjye nashaka kuba umuririmbyi nanjye nashaka kujya igaburo ryera nanjye nashaka kwitwa umukristo simba inzererezi va mu buzererezi ugize amahirwe Yesu agutabaye atitaye hagusanze burya nawe wari kugwa muri ako kabari nawe wari gusambana ugapfa ariko ma Muneho ntacu mubabara ntwaye kukonza wiba byirirwa kwa Yesu nubwo ngifite kubabazwa mwisi nijuru ntamubabaro n'urupfu Imana iza naguramarira Izava naho mubabaro se reka twakire nyakubaho pasteri atera intambwe mubyeyi mutambyi twemerere baguhereze mikorofone usengere aba bantu hanyuma numara kubasengera arasenga iteraniro ryose turi kwitekerezaho mubyeyi murambabarira nyuma yo gusengera aba bantu muranyemerera nsengera iteraniro ryose Imana ibaho umugisha Nawe nimbuhare utambuka imbere noneho ntacu mubabaro ntwaye kukonza wiba byirirwa kwa Yesu ngongifite uwiteka mana nyiribihe usengeye abana bawe mana hari ahantu bari uzi neza uwo wamusanze mwirimbi batubwiraga hari abandi bapfiriye hirya no hino hari umuririmbyi wavuze ngo popote ulikwenda ulitenda mema popote ulikwenda ulitenda mema anose wageze wagiriye abantu neza aba batambutse imbere yawe mana ubagirire neza abagabo aba bahungu ubagirire neza ubohore ingoye ubohore imitima yabo ubohore umugisha wabo ubohore intambara barwana nazo iwo uzize imana wohereze marayika Mikayeli pima idovegras wohereze marayika Mikayeli asenye Wohereze marayika Mikayeli n'indwa n'inkota ifite imbaraga ifite umuriro inkota y'umuriro marayika Mikayeli inkota ifite umuriro inkota yuzuye umuriro usenye mwami uzura ibyishimo hawa mugabo ngo basanze yambaye neza icanejeje cyane ngo afite ubwenge nk'abantu turagukunda papa uzubohora twagendaniye Yesu tiwigeze duterana aho twagendaniye Yesu Tiwigeze utera na imbere yawe nta wageze aho uri wasaze wa mukobwa ari kwiriba uhindura ubuzima bwe yari afite icyangiro muri sosiyete aho twagendaniye Yesu we Hola, seto pera, sete abantu bagowe, bazurusaro, bandura burubaha, tuzi umwe babiri batatu benshi wagiye ugirira neza, aho twagendaniye, aho twakwegerereye, bana watwambitse nk'abandi, utugirira neza nk'abandi. Tiwigeze uduterana
Mwami Yesu abana bari imbere ya ubagirire neza mitima yabo yuzura ibyishimo n'umunezero tabela formere gremes pri kolo banda jome vermeza ai baba we ah ho twa gendani Yesu we iwi Yesu tuterana baba we iwi Yesu tuterana ah ho twa gendani Yesu we Izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti bwiza bwawe umwuka wawe wera uze kuri ubu bwoko bwawe abana bawe izina rya Yesu amen hallelujah munyemerere dusenge twese iteraniro ryose tubwire Yesu ngo Yesu takutagize ineza yawe burya si ya none gusa irasanzwe zamura ikiganza Hirya y'amajwi yose wumvise hari ijwi rikubwira ngo Yesu aracashoboye Hirya y'ibyaguciye intege hari ijwi rituje rivuze ngo umugabo utanga imbaraga muri kumwe Icyambere Imana yacu ndibesha oya icyakabiri imbabazi icyagatati ijambo yivugiye ubwayo n'imyaka ibihumbi mana yo kwizerwa ise umwami wacu Yesu imana twiringiye imana yemeye gutanga umwana wayo Yesu imana yadutoraguye itita yahidusanze jambere imana y'inyembabazi oya Ichakabiri iribabasi we Imana y'inyembabasi Ichagatati shambo ivugiye Ikurikira imyaka ibihumbi Imana yakwise Bona Jesofe sai Uri uza ora we Imana n'umise Uko se oke Wowe n'uyunganya ni Wowe irambwiye ngo mbwire umuntu wese wajarira kwimuvunjiye imana itwaye ibyo byakurizaga iguhaye umunezero abantu bose batinze mu rusengero imana iravuze ngo buri wese atera intambwe eshatu izo ntambwe eshatu uteye Ai baba we Imana irambwiye ngo ucitse byari byaragutsikamiye Yo Wakiri ibyo Imana yakubwiye kwizaguha Imana yirukanye agasuzuguro k'abadayimoni Isina guys Iravuze ngo buri wese ni yakiri kimenyetso cy'ibyiza Imana iravuze ngo ibashiseho ikimenyetso mwakira ubutabazi bw'Imana ndimo mbona hari ibintu Imana ikoze mu masaha 48 ndimo mbona hari ibintu Imana ikoze tukiva hano ndimo mbona hari abantu bahuye n'ibimenyetso by'ibyiza abantu banzwe abantu baretswe abantu bajugunwe Imana iravuze ngo ibateye kongera kwibukwa Imana izanya abakozi abantu bose bafite icyifuzo cyo kuguma mu murimo w'Imana mbonye babonye support Imana ikuye ubukene ku bantu bayo Imana irambwiye ngo ikuye igitutsi abakobwa n'abasore barindiriye mu nzu y'Imana Imana ibahaye gushingirwa ababyeyi Imana iravuze ngo mwakire ubuzima bwiza bw'abana banyu
umuntu wese twasenganye imana itanze imbaraga zituma asuzugura isi kandi ayituyemo amen mwakire guhura n'amasezerano mwakire gutabarwa mwakire ubuzima mwakire amahoro mukomere imana yacu amashyi Hallelujah, hallelujah. Yakoze biriya bizakora n'ibindi. Ibyo yakoze nibyo byari bikomeye cyane. Yakoze biriya bizakora n'ibindi. Ibyo yakoze nibyo byari. Tuzamure ibiganza n'ukuri. Yakoze biriya bizakora n'ibindi. Ibyo yakoze nibyo byari. Turiremane. Yakoze Ayi baba ibyo yakoze we tusamura ibiganza yakoze ba tufugire semane modu bina bina yakoze ba bina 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 imana ishimwe n'ukuri yakoze ba ibyo yakoze we garagase nyaganyage yakoze ba Yakosawa, Ayuwa, Baba, way, Baba, way, to Samuel, because Yakosawa, we must work Christo, Yakosawa, it's a corner, Nibi, Baba, way, Baba, way, we know, Yakosawa. Gwina. Yakoze biriya. Yakoze biriya. Isakora n'ibindi.